Akarusho ku bifuza gukora content ya YouTube bakagira imbogamizi z'ibikoresho bihenze n'abakozi b'abahanga babafatira amashusho. Abo tubafatira amashusho meza muri studio yacu, tukanabibatunganyiriza, tukabibaha byose birangiye. Dukorera mu mujyi, mu nyubako ya Mike, muri etaje ya kabiri. Rukizangabo Shami Official TV, muraho neza. Nongeye kubaha ikaze kuri channel yanyu, channel yacu. Ariko tutaratangira, kora subscribe kuri channel yacu kuko turacyagukeneye. Ukore share ku biganiro byacu birebwe n'abantu benshi. Uyu munsi twagiye kuri terrain, twavuye muri studio, twagiye kureba aba legend, twagiye kureba abantu bafite ibigwi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Inyuma yanjye ahangaha kuri iki gipangu mureba hatuye umugabo witwa Muyango Jean Marie. Muyango Jean Marie muramuzi cyane mu ndirimbo zirata umuco nyarwanda, zirata ibigwi by'u Rwanda. Yewe, Muyango ni Muyango nyine, ni umuntu mugari cyane, no kwa Nturo ya Nyirimigabo, abatware ba kera. Muyango injyana ye cyangwa se ubuhanzi bwe ni ubwa kera, bwavukanye nawe, arabukuranye. Yewe, mumuzi mu bice byinshi nge ntashobora kuvuga, mu ndirimbo z'urugamba. Aherutse no kugabana. Ngiye kunywa, babyita kunywa iki? Ngiye koza ibibindi. Aherutse kugabana, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika aherutse kumugabira. Reka rero nze ninjire ngendane namwe, ubundi tujye kureba ibya Muyango, tujye kuganira nawe atuganirize byinshi, cyane cyane ko urubyiruko, abana bacu baba biteguye kureba ibyo abakurambere cyangwa se ba se na ba se babo abo muri iyo mizi, ibyo bafite kugira ngo bazabisigarane. Dufatanye urugendo. Akenshi ababuguza. Si byo nababwiye? Ngiki kibuguzo. Muraho, muriho? Mukingura ahantu atazi n'indi wa hano. Arabazi uriya mwana araba Ukingura gusa. Injyana. Winjira ku isoko. Imitima iba yahoberanye. Uriho kugurira. Njya kungurirwa na databuja. Ni ukuri kw'Imana, nongere ngire icyo mvuga. Agaseke ntabwo uyikuramo yimpa. None se ubona ntayibona zisa? Uyikuramo uyiba. Uyikuramo. Oya, birasa rwose. Ibi bintu ni iki mwogahekamwe? Wa mukobwa wanjye se ukinguye? Hari umukobwa ukinguye ukomeye, ariko aravuze ati: "Nje kureba data ahangaha, we uzanywe n'iki?" Nanjye ndavuga nti yambyaye ahantu yari ari bugufi kuvuga ati ko tudasa. Cyane. None se? Yewe mwa. Nawe umbwira amakuru yaho. Reka da, arashwashwanya wagira ngo Aka kantu nyanditse ubu ngakanze ntikameneka bikakuyobera. Reka da, dufite backup. Ni amahoro se muya? Nari ngaho, usibye izuba mbona ryacanye. Ndeba se uruhanga rwabaye neza. Ni ukuhunga izuba. Twatangira. Ye, abakurikiye Rukizangabo Shami Official TV, nigeze no kubibararikira ubwo ninjiraga ahangaha. Ninjiye mu rugo rw'umutware, ninjiye mu rugo rw'umutware, ninjiye kwa Muyango Jean Marie. Nagira ngo atangire abasuhuze. Muya, uraho? Muraho neza, n'abandi mwese murakomeye. Uracyaryoshye rwose. Reka reka reka, umuravumba. Igikakarubamba. Uburyohe bwava he? Singaye n'uwavuze ko isoko idakama rwose. Uwo yaranshinyaguriye. Uriya yarashinyaguye se? Muriho? Nari ngaho. Akazuba. Akazuba turakota, ariko ubundi ntabwo koroshye. Kaje kwendereza. Utakavuye iruhande mu gahanga k'umusaza, sinzi uko byagenda. Nta gucurangura. Oh. Yego Muya, kuganira nawe rero biragoye. Bitese. Atari uko ugoye. Ahubwo namwe biragoye. Ahubwo aho Mufite ibibazo ntazi aho guhera. Niba ari ibyo mwize ibyo mu ishuri, ntimubyibagirwa. Tubihabwa n'amasoko nk'ayo ngayo Ese wowe, adakama. Kuganira tukabaza nawe umuntu biragoye. Uko yaraye, uko naraye nkukubwiye, wabishobora wowe? Ntabwo. Uko mba naraye. Ntabwo nabishobora ko. Nigeze kubwira ngo ushaka kuza kare, nkakubwira ngo reka sinamenya aho ndeba. Aho nicaye sinzi aho ndeba. Wambabariye ko Mba ntarahamenya. Buriya sinashigaje imbavu. Ca, ca, ca. Ukimbwira ko uriya sinashigaje imbavu, ngo nta nubwo uramenya aho ureba. Mu gitondo se, ibya nijoro n'ibya mu gitondo biba bikivanze. Biba bikivanga. Biba bikivanze, utarasobanukirwa umunsi uriho. Ariko kugeza igihe cyo gucangura, ngira ngo ntabwo bikivangavanga Ariko amasaha cyane. aragorana. Aya mu gitondo kare cyane uba urinjije pe. Neza neza. Ureba se mama, ndarota cyangwa bwakeye? Abandi bagiye, ndi mu isi njyenyine cyangwa yababare rwose, umbabarire, untabare. Abana bakiri bato rwose hari ibyo mutazi. Ariko uriyuburura rwose. Mperuka muri uru rugo muri bibiri na mbere ya Covid. Ntiwari umeze ute? Hashize igihe. Wari umeze neza, ariko none umeze neza cyane. Ubu niho Ni ibyo burushijeho. gushimira Imana. Imana ishimwe. Ni ukuri rwose. Yasohoka ubanza ngiye kuyemera. Idakama byararangiye, warayitsindiye cyane. Yego, abazi Muyango muramuzi, ni isoko idakama koko. Ubuhanzi bwe, njye yarambwiye ngo yarabivukanye, kandi nta wabyanga koko. Muya, mbwira, wavukiye hehe, kwande yandi? Barakoze, bya bibazo nakubwiraga byatangiye. Byaje. Kundeba ko ngana gukangura, bamubwira ngo kuba naranavutse byonyine birantangaza. Ubu ntabwo ubizi. Mama, naravutse nk'uko ubona abandi bana bavuka. Ubu watamye akondo rwose, byabayeho. Njyewe mu kuvuka kwanjye navukiye mu Rwanda. U Rwanda naruvukiyemo buriya. Pe. Tuvamo ndi umwana muto, ngenda ndi impunzi, ntazi ibyo mpunze, ntaranabimenya. Utaramenya n'ubwo. Nkorera mu buhunzi. Hey, Biratinda. Yewe data. Aba ni umuntu kavukira iwacu ni i Nyanza. Burya se? Umukingo kwa Nturo ya Nyirimigabo, ya Marara, ya Munana, ya Gihana cya Rukirima Rujugira. Burya ngezaho intoki nanjye. Ugezaho intoki. Nkunda kutanabyirata, biri mu nkomoko, nta mpamvu. Ubu se warata ngo so yari ameze atya, ko ariko yavutse nawe, data nawe niko yambyaye. Hari ibintu umuntu avukana, kugira Imana bikaba byiza, undi akagira Imana ibyago bikaba bibi. Ntabwo ari uba yabishatse. Ariko kavukire y'umuntu bibaho da. Wavutse ku mukingo ukingiye u Rwanda rero. Naho navukiye, kandi nkaba amazi ntakubeshye. Oya. N'uyu munsi sindagerayo. Ejo tugende. Wumve Ibyo ko ari ibyanjye. ibyago. Sinzi undi mugabo wabwiye ati: "Ntabwo ushobora kuba utahazi, nzakujyana kuko ni iwacu nanjye." Agenda aherereye iyo. Ariko ninde? Ubuse ninde? Kuki? Ndumva mbwira ati: "Reka, reka, reka, kuba utahazi abo bantu mpari igihe simbyemera." None se ntaraza? Ntabwo ndamubona. Oya. Wenda atarabibonera umwanya. Birashoboka nabona iki kiganiro, nyamuna amenye ko Muyango yifuza kugera ku mukingo ukingiye u Rwanda. Ariko njye ndumva utanambwiza, nturambeshya, twabaho, ariko ndumva Kuhanyura bambwira bati: "Ni hariya," ariko kujya hagera nkahagarara nkavuga ngo kavukire naha. Wahabenze iki se? Ni ubuswa bwanjye gusa. Wahabenga iki se ahantu wavukiye ko ntacyo hatwaye? Ubuswa bwawe. N'ubuswa bwanjye ni ugusaje nabi zirenganye. None se wowe ubukingo i Nyanza wahagaye iki? Kuko abandi barahitwerera. Aya, byo hari kera, ubu se baracyahitwerera? Ni inkovu z'imiringa. Inkovu z'imiringa. Akata, aho bwabaye burya Inkovu ntibuhava. z'imiringa umuntu aba arata, ariko ibyo ntiwabikangisha. Ni ukurahunganwa, wari ufite imyaka Mwunga nk'ingahe? 5 n'6 ngira ngo. Bakoko mwahunze kare mwe. Kera. Ubanza mwarimu rwawe inzika kuko Oh, cyane. Byari tujyaga isataburenge. Ariko nyine iyo uri umwana nta kintu uzi, iyo induru zivuga uba wumva ari nk'ubukwe. Nye cyane. Wabimenya. Uranashungera. Hariya nigeze kuganira n'abazi amateka yaho, abasaza, ndetse ibyo uvuze ngo mwahunze hakiri kare, abandi bahunze muri za 59, Hari abagiye- 61 na 2 gutyo, ariko mwe mwahunze hakiri kare. Ambwira ko hariya i Nyanza na Marangara abazungu ndetse b'abapadiri ngo babarwaye inzika hakiri kare, ku buryo hari n'umushefu bambwiye bicishe umuzungu yicishije ishoka. Mutembe. Mutembe. Ibyo ngibyo koko warabyumvise? Nabyumvise, n'umuntu twarabyumvaga, ariko turi abana twasobanukirwa neza urwo rwango n'ibyo bintu. Turi no mu mahanga noneho niho twumvaga ayo makuru yose uko byagenze. Byabaye bibi cyane. Ariko ba nyir'imigabo ngo birwanyeho, ba Nturo. Ba Nturo. Ngo babanje kwirwanaho kuko bari bazi kwizibukira cyane, bari bazi kurasa. Ibyo Bari abagabo. Ntawe urwana n'ingoma, niko babyita. Babanye benshi, birimo n'abo bazungu barabanesha. Nkunda kwibaza impamvu, nkibaza impamvu bariya bagabo batsinzwe kandi bari abantu bakomeye bo mu ngangurarugo n'izindi n'inzirabwoba n'impama kwica n'imvejuru n'iki. Nkibaza impamvu batsinzwe, abantu bakibaza ko batsinzwe na Parimehutu, ariko numva Ntabwo ngo ari yo. hiva. Ntabwo ariyo, batsinzwe n'abazungu. Baje abasirikare b'abazungu nibo kandi bakabatera bibatunguye, bitunguranye. Ntibatumye begerana ngo barwanire hamwe. Babaciyemo ibice. Ah, iyo batabacamo ibice bari gushira. Tuvuge nk'ibya vuba byo mu Bisesero, kugira ngo iyo hatagiye abasirikare ngo bababeshye bari kubakira bari babananiye. Hanyuma bateza Abafaransa baza kubabeshya. Ndabona ugarutseyo nyine, ni uko nguko barababeshya nyine, barababeshya. Cyane. Ah, nuko rero murahunga ujya i Burundi. Turahunga hafi i Burundi, tubayo pepe tutinde rwose. Wayo. Turahakurira ibintu byose twize, twabyize i Burundi, ariko ntitwize Ikirundi. Nibyo nari ngiye Nubwo kukubaza. twakigaga mu ishuri. Nibyo nari ngiye kukubaza, ururimi Ariko rwawe. byabaga ari uko wakwiga ururimi rw'Icyongereza, wakwiga Igishinwa. Wataha mu rugo iwanyu ntiwajya kuvuga Igishinwa ngo nuko wakize mu ishuri. Kandi hari amategeko y'abantu bakuru bari bakibafite: Igifaransa, Igiswahili, indimi zose mwiga ni amanota y'ishuri. Twebwe hano mu rugo n'Ikinyarwanda. Ibyo byaradufashije cyane abana bato kumva iwanyu barakara ko hari ibindi biri mu bavuga Igiswahili cyane ubundi, kubera ko hafi Kongo ni hafi yaho, kandi Bujumbura byari Igiswahili cyinshi. Ariko wakumva uzi Igiswahili ukazirya pe. Ndi inkoni nyinshi, ntabwo tubishaka ibyo ni byo mu ishuri n'abo bagenzi banyu aho muri. Hano mu rugo Ikinyarwanda. Kandi nawe rero natwe bikadufasha kubera ko babaga bavuga Ikinyarwanda, si nk'ababyeyi bamwe b'ubu ngubu. Abana baheruka Ikinyarwanda kubera ko n'ababyeyi babaganiriza Icyongereza, Igifaransa, ngo babe abasirimu. Sinzi niba ari icyo Abasirimu? Ari icyo babikorera, simbizi, cyangwa ari ukumva ko Ikinyarwanda ntacyo kizabamarira, ntaho bazakivuga. Bafite impamvu zibitera, ariko umwana iyo akuze ibyo akuranye ni ibyo ngibyo. Ibyo umuhaye nibyo yakira. Yego, harya wavutse muri kangahe? Akabyihorera. Ayiwe! Uratangiye. Nta soko ryawe nica wumva. Warirangije ahubwo. Nibwo ukijya kuryoha. Ubu batangiye gukurugutura amatwi ngo bumve. Batereka two. Aho najyaga mbeshya, naho ushaka calculatrice. Bukuru sinabeshywa. Ndebe ko ubibara. Mbare. Na telefone nabibara. 1956. 56. Uzi ko oya, ariko nari ngiye kuvuga ngo ari kuboneka no mu bitero by'Inyenzi, ariko hari hakiri kare. Nyamara narabaririmbiraga. Warabaririmbiraga, nshuti yanjye. Twarabatarambiraga Ni ukuri cyane. kw'Imana. Twarabatarambiraga bigatinda. Baraye bari bugende, bari buve i Bujumbura. Oh. Bari barimo nde nande nande? Bose babaga i Bujumbura, n'abashefu babo ba Kayitare bari N'aba Rukeba. Rukeba niwe rwose, niho yari atuye, na Kayitare n'umuhungu we. Bose niho babaga i Bujumbura. Yamaye. Abangurumbe bose. Ngurumba Royizi. Abo bose ndabazi, twarataramaga bigatinda. Yewe data we! Abitwa ba Kambogo bari barize mu Burusiya. Narabyumvise ngo hari abari baroherejwe muri za Kiba na Muri za Cuba, bari na baraje. za Rasha. Mbwira uko icyo gitaramo njyarugamba cyari kimeze. Icyo gitaramo Hari ahagana he? Twari mu Ngagara, niho bose benshi babaga. Baraba baraye bari bugende, tugatarama. Tuba dufite akantu akabare kacu ntiwakita ako bari barasaga n'ababohoje hari niko twararagamo. Ikigo rwose rufite n'ikigo, tukicaramo, tugatarama, tukaririmbana ba Sentore. Yewe data we! Bigatinda. Baraye bari butere. Baraye bari bugende. Erega ni ugutera, wivuga ngo kugenda. Dore twavuga ngo baragenda twebwe. Oya se. Gutera twari tutaratera iyo ntambwe. Babaga ari nk'abangahe? Tuvuge nk'Ubujumbura, erega benshi babaga bariho batuye, bamwe babaga baba mu Bwiza. Abakuru babo nibo babaga mu Ngagara benshi, n'abana bandi b'Abanyarwanda bo mu Ngagara. Urebye abavaga aho ngaho muri icyo gitaramo, twabaga turi munsi ya 20 bari aho. Bari abakuru. Bategereje kugenda, abakuru. Bambaye bate, bafite iki? Bari bacyambara ipantaro z'abasirikare, bari batarazibona. Babaga bambaye amajinsi cyane bakundaga. Amajinisi. N'amaboti, sinzi aho bayakuraga, bazambaye. Nta kagofero se? Utugofero bari badufite natwo, niba barabagaho isoko batuguramo, banze caguwa yari yaraje ntabizi. Ariko icyo gihe wari ukiri umwana, wari ufite imyaka 7, 8 gutyo. Imyaka 7 se sinari kubaganaga? Muri mugaterura mute rero, ukumva bavuga ko bagiye kugira ibiki, mugaterura imbyino mute z'urugamba? Sentore yabaga ari aho nyine, uturirimbo yahindahinduye, utundi yahimbye, yabaga azifite. Niho washozaga urugamba? Turi abaririmbyi bakomeye. Morale ubwo wumvaga ibyo ari byo cyangwa? Twishimiraga ko twaraye ijoro gusa turirimba batwemereye. Umwana nta kindi. Nta Tubona kindi. abantu bishimye, batugurira amafanta, turirimba. Utaryamye se hari ikindi? Ibyo bajya gukora ntabyo twumvaga tuzi neza. Amafaranga yo kugura izo fanta, uduki? Ibyo byose sinzi aho byavaga. Ntabyo uzi. Nibo biguriraga, abo bazagenda babaga bigurira. Aho amafaranga yabaga yavuye ntawe uhazi, cyangwa Abanyarwanda barateraganya bakabaha, cyangwa habaga hari abantu bagura tutazi. Yego. Rukeba wabonaga ameza ate, cyangwa se umuhungu we Kayitare? Rukeba ntiyabaga aha. Babaga bameze bate? Nta mwanya yabaga afite. Oya. Kayitare niwe wagumaga nk'aho ngaho n'abandi, ariko Rukeba no kwanyura gusa, iti: "Bana nimukomeze, ndaje," akajya Ashyashyana. ajya mu bindi, ukamuva nko mu Bwiza cyangwa ahandi yagiye kureba abandi. Ah, umugabo yari umutwa, yari umuyobozi koko. Ukomeye. Nta mbunda yari afite, nta? Yabuzwa n'iki? Za masotera? Bahoraga bazisaka, bakamufata, bakatinya kumufunga, bakazitwara, akazana izindi. Ngo bazihishaga mu nkambi. Cyane. Hari n'abazitahukanye ejo bundi rwose, ngo muri Hariyo muri 90. Hariyo umukobwa we yabahishe muri radiyo, ayishyiramo. Uti? Yumvise baje gusaka mu baturanyi, amenya ko bagiye kugera iwabo, afungura radiyo ayishyiramo. Umukobwa wa Rukeba? Umukobwa wa Rukeba ayishyira ku meza, akomeza kwiyumvira amakuru. Barasaka inzu, barasambura igitanda, amavarizi, ibintu byose. Ubwo ari pisito. Yiyumvira aho ngaho. Ni ukuri kw'Imana. Barangije baragenda, ayikuramo. Abantu bo bose barabaye nk'abasirikare. Bo kwa Rukeba. Ariko wowe warebaga, ariko ngiye kukugora iki ngiki cyo. Abantu benshi bavuga ko runari, ibi ngibi byacu byadutse ngo by'Abahutu n'Abatutsi, ngo runari ntabwo yari Abatutsi gusa, yari ivanze n'Abahutu, ndetse bamwe bakavuga ko na Rukeba. Rukeba se ni iki? Yari igize ni uko bamwitaga umushinga, ariko si byo, yari Umuhutu. Rwagasana se ni iki? Yari si we wari ukuriye inama? Si we wari ukuriye inama? Ibyo by'amoko bari bamaze kubirenga, kubera ko bahunganye nabo, hari abahunze bahunganye nabo. Bariya bagabo uzi ko Wumva politiki imwe ya intara nyine. None se wavuga ngo abo bantu ngo nuko atari Abatutsi ngo ntibarenganye se bo? Ibyo byago mwagize barabigize nabo, ko bemera ibyo mwemera, bari barimo benshi. Reka No muri abo barwanaga bitwaga ba Mayani, bari baraciye ibintu. Yari Umuhutu wategekaga, wagiye kurwana no muri Congo. Kandi arwana na Kayibanda. Benshi cyane bari barimo. Hanyuma bagaruka, icyo gihe mwahera mwabonaga bagenda kugaruka, byabaga bimeze bite, cyane cyane ko habaga harimo no wenda no gutsindwa? Kugaruka ntabwo batinze muri Congo, ko bavuye za Lubumbashi baza kuza za Uvira. Sinzi niba bari bakubiswe Lubumbashi cyangwa bigenze bite, ariko bakomereje aho. Ariko bakajya bagera baza muri vacances, bakaza bakavuga amakuru, bagasubirayo. Bakavuga amacumu. Yego, igihe kiragera utangira ishuri, ariko noneho dukomeje mu by'umuco nyarwanda. Wigeze kunyereka agafoto kawe rwose uhamiriza, ndetse uza no kumbwira uti: "Ibi bintu byo kuririmba sinzi iyo byavuye, ubundi byanjye byaruguhamiriza." Njya muri groupe, dutangira turirimba. Bukeye Sentore arareba, ariko wahimba itorero ryo guhamiriza naryo ntibyajyana, ntacyo bitwaye. Noneho batumwe bamwe muri abo Banyarwanda bari bakuze, bari bazanye n'Abarundi bakomeye, bati: "Tubarize niba hari icyo byaba bitwaye kwishyiriraho itorero, umuco wacu, tukajya tujya kwirengagiza ibibazo byacu." Abarundi barababwira bati: "Nta kibazo." Aricyo byica se ku gihugu cyo? Ntacyo bitwaye. Dushinga itorero. Nyuma n'Imana atangirana n'abo bari barajyanye i Burayi, bari barahunze nabo, bahungira i Burundi. Barakorana, badushyiramo natwe abatoya, tugira itorero ry'abakuru n'abato. Itorero ryitwaga ngo iki? Bakomeje izina ryabo bitwaga bajya i Burayi, Indashyikirwa. Indashyikirwa. Habaho Indashyikirwa nto n'abakuru. N'abakuru. Hakabaho n'abitwaga Ibihangange, iryo kuririmba. Itorero noneho rirakomera pe cyane, tukajya dutangira gukora ibitaramo. Ubu mu minsi mike tuba tuzamutse mu itorero ry'abakuru. Abakuru batangiye kuvuga ko ngo bafite isoni, babyina bonyine, bati: "Nimushyiremo n'abana bapfa kuduteza umurindi." Tujyamo. Ah, mwotsa ariko. Turaryoha pe. Nuko Muyango wa Muyango rero ntangira niyo. Ibyo guhamiriza byo nari nsanzwe narabibonye iwacu, nari mfite na data ukiriho nageze Butera, nawe namuciye mu maboko i Burundi igihe gito. Ibyo numvaga ntacyo bimbwiye guhamiriza. Icyo natinya kuririmba nibyo natinyaga. Numvaga ntari sérieux y'ibyo nkora, ariko guhamiriza nta bwoba byanteraga. Numvaga ari nko gukora ibintu bisanzwe. Byarijyanaga. Nta kintu cy'ubwoba cyabagamo. Aya. Indashyikirwa zibaye aho. Zibaye aho ubu biratinze, ndetse dutangira kumva mu bindi bihugu nabo bavuga bati: "Ariko mwatwigishije uko dukora." Sinzi uko babigishije. Bamwe bagize Imana babona nyine abantu ba kera nko muri Kinshasa bari sinzi umuntu bari bafite nawe wabaye intore ya kera. Utari ba Ngombwa? Oya. Ngombwa ni uwa vuba. Uravuga Timote. Timote yaje nyuma, ariko nta nubwo yigishaga. Timote yaririmbaga. Bari bafite undi numva nibuka izina rye. Ariko ubundi Kongo nyuma yacu haje itorero ryo kuri Goma ririmo Abatwa benshi, ririmo uwitwa Mudacyahwa wabaye intore yo kwa Nturo, agira itorero rikomeye nawe kuri Ariko Goma, abaturisite bakajya baza kureba. Yagize succès cyane kuturusha kubera ko habaga abaturisite igihe cyose, bakazana izo ntore muri izi Kongo. Ariko ubwo ngo wigeze kumbwira ngo wabyirukanye n'Abatwa, ubanza ari Sentore wabimbwiye, ati: "Jyewe," ati, "ntimukantandukanye n'Abatwa," ati: "Jyewe ndi Umutwa." Simbizi niba byari ukubera kumenya guhamiriza, kuririmba se, byose byari byose yari byinshi. abifite, n'amashyengo nk'ay'Abatwa. N'amashyengo byose yari abifite. Yego, Indashyikirwa rero zirakomeza, ariko haza kubaho noneho gutangira k'urugamba rwo kwibohora. Urugamba rwo kwibohora se ubwo? Ubwo naba nsimbutse byinshi. Biracyari byinshi. Zabayeho. Banza umbwire. Igihe kimwe ndakura. Indashyikirwa zakoraga Turi aho zikora ibitaramo ahantu hose mu mujyi no mu maprovinsi twajyaga. Barazikundaga? Cyane. Baritabiraga? Cyane, kubera ko nta rindi torero ryariho. Ntaryo. Hanyuma nyuma haza kuvuka irindi torero rya kabiri rivuyemo abandi bari kwa Sentore. Bamwe bari barajyanye i Burayi, bajya bakora itorero ryo kwa Mirimba na Florida, ritwara abo bose bakuru, mbese tusigara turi abatoya, abakuru bagiye. Yewe! Imihigo ryakomeye ahubwo. Ah, Pff. Sentore yari umuhanga wo kwigisha. Ahita aforoma abandi vuba, abadushyiramo. Icyo gihe nanjye nasanze nageze aho njya mbona akazi, njya gukora ahantu i Gitega ahitwa Karuzi, nk'imyaka 2. Ngarutse nsanga itorero ryacu aho abari bakuru bafite uko batumvikanye na Sentore, bamwe barabihagarika, abandi bagumamo nabi, baboneka bataboneka. Aho nziye ngarutse, ntese ubu biragenda bite ko mwaretse, mbona mwaretse itorero, nkaba bambwira ngo njye kwa Mirimba, kwa Mirimba ko mbona hariyo data wacu, hariyo marume muri abo bakuru. Bamaze kuza kabiri mu rugo bambwira ngo nzaze mu itorero ryabo, nkababwira ko njyewe ntacyo napfuye n'itorero ryanjye rya mbere. Bigende bite? Kandi mwe ntimuhamiriza. Nuko nabagaruye. Intore yaromewe, ndabamugarurira, baragaruka, itorero tubasubira rirakomera, iryo ryo kwa Mirimba rirakomera. Noneho haba amatorero abiri asa n'apingana. Okay. Bibaho byaratinze. Tuzi inama, bangira inama bagenzi banjye bati bakora nk'ibyo abandi bakoze, ariko turabona itorero yarabaye rinini, none twe turakuze, dushaka no kubireka kuko ntacyo bitwungura. Ariko bambeshye, ntacyo bibungura. Ati uko mureba se igihe byanyunguye iki? Iyo udashaka kuvamo byanyunguye iki? Bati ntitukizi, ariko twebwe turabona nta hantu igihe twahereye nta Umunyarwanda kugira ngo abe mu Ngagara, kugira ngo abe hehe, akomeze uwo muco, akomeze aririmbe, akomeze ahamirize, byagendaga bite? Ntabwo byari bigoye, byari bigoye kuko hari abasanze byaratangiye. Abandi byatangiye ari bakuru, ubanza ari igihe bagiye mu byo guhamiriza mu itorero utagiyemo ari igihe muto. Twari nka babiri n'undi witwa Cyoya. Cyoya. Yari muto nawe. Bajya bavuga ko ari Cyoya cya Rukiza. Cyoya cya Rukiza. Yantanzemo, ariko nawe yari muto. Noneho njye rero nabaye nk'ufatwa amatega nka bya bindi byo mu gisirikare. Bamfashe ndirimba ntabizi by'abana mwe mwibarabara, nigendera ntashye mvuye, sinzi aho, ariko bari bantumye ahantu mu karitsiye ya gatanu nko ku mugoroba saa 10 na saa 12, saa 1 gutyo z'umugoroba. Manuka ibarabara ndirimba akantu k'akaririmbo. Ako karirimbo nayo nakumvise nimugoroba mu baturanyi. Twari duturanye n'abantu bagira urugomo, haba abakobwa, haba abahungu, iteka bagahora mu ndirimbo, nanjye nkahorayo, habayo tu, nabo bakankunda ko nzi kuririmba. Ngwino wumve. Ariko utazi ibyo ari byo. Ah, nagiye kubimenya, nagiye kubibona. Noneho bazana akaririmbo k'urukundo, ndakumva, turaririmba, baragakunda. Buracya, sinzi ukuntu nibutse igitero, ngira ngo nibutse igitero kimwe. Ugenda ukiririmba. Aho bantumye mvuyeyo, nza nkiririmba mu ibarabara. Inyuma yanjye hari inde? Hari Sentore n'uwitwa Garikani murumuna we. Bumva ijwi. Utabizi ko bari inyuma yawe. Ndabizi, barankurikira. Zasubiramo iki gitero, ndakata, barakata, ndakata ku mazu, barakata, ngera ku muryango wacu, ndinjira, barahabona. Kandi twari duturanye no kwa wa Sentore. Twari duturanye, ariko bo ntibari bazi ko ari iwacu. Ndinjira, ninjiye numva abantu barashuhuje. Mama arabikiriza, kabaramutsa. Ntabwo uri Sentore? Ndati: "None se aho iwanjye uhaje ute? Uhaze ute? Ntiwayobye? Nta handi hantu wajyaga?" Ndatoya. Ati: "Ndashaka umuntu winjiye aha." Ati: "Hari umuntu uzi winjiye hano, wa muhungu wubaha wanyubaha, niwe ushaka se? Muraziranye se?" Ati: "Yamumpamagarire gusa." Aravuga ati: "Wewe nta n'izina ryanjye." Ijwi. Yansuzugura, ntaryo yamenyaga. Ntu. Ntu, ngwino witabe Sentore. Ninde? Ngwino, Sentore aragushaka. Amaye. Wari umuzi? Ari muzi ko ari we wigisha indirimbo. Abantu bose baciye ibintu, twaragiye kumviriza inyuma y'inzu, basohoka tukiruka. Ye. Ndapfuye, Sentore ageze iwacu. Agiye kunyota. Ndasohoka, nkaza ndamuramutsa. Mama ati: "Ngaho baza mufite ibyo muganira, ni karibu, ni mwicare." Arinjira, bageze muri salo yicaye, none se ntaratuka rero, turashaka ko turirimbira indirimbo uzo uririmba mu ibarabara. Ni jyewe? Ati: "Wowe." Ati: "Kuva kwa Ngarambe," yambwiye n'izina, ati: "Kuva kwa Ngarambe twakuje inyuma indirimbo, nushaka tubwire uko yitwa." Iyo umuririmbyi yumvise indirimbo akumva ari nziza, ati: "Ntimucika, twayifashe." Muyifata mute? Ati: "Ntiwayisubiyemo kenshi se?" Uzi ko basubiyemo ikintu uko nabiririmbye? Oya. Ndumirwa. Abantu ni bwoko ki? Basubiriramo uko nabiririmba, uko biririmba. Nuko abaza ko numva mwayimenye, murashaka iki? Mbona nshaka iki? Aho mama ati: "Pole, reba wakatsindwa." Data we. Ugiye kuzaba umwana wo mu batindi, cyangwa se bavuge ngo ni umwana w'umugore. Ririmba vuba. Kandi none se ubu ntiwumva ko bakumvise? Ndaririmbye. Ariko ubu ntukibuka ako kantu? Ni nkaguherekeza. Umva kandi. Ijoro wabyukije. Erega. Naguha kwiki? Niba utanze jya utanga, urumva nanone wariraye. Nindanguza se nzongera kubona bansura? Baragira amatsiko. Ubu kera najyaga mbiroha, none natangiye kubona bagenda bigura intege, ntawe ukigera muri uru rugo. Ubwo rero ni ukujyana gake. Gake gake. Ukaba isoko idakama, ariko koko. Ubwo uzumva ko nakimonyoza aza kugashaka, ubwo nawe aba aransuye. Iryo nikoreye. Ngaho ndaje shenge, ngira umushanana. Ngaho ndaje rwose, ungire umushanana. Araje ngo amugire umushanana. Ungire umukenyero, ungire umushanana. Yewe niyo urukundo koko. Araje amugire umukenyero, amugire umushanana. Cyane. Amukenyera anamwitere. Ndayumvise. Barayumva, ariko nyuma yaje kuyihinduramo y'ubukwe, ayiririmbira umukobwa w'iwabo n'umuhungu nawe yari uw'iwabo, abahimbiramo indirimbo, akoramo ibyo by'umukenyero n'umushanana. Ibi indirimbo yindi. Nuko rero ubwo nibwo bahise bambwira ngo turagushaka, ariko mu itorero. Ku wa kane uzawe uri mu karitsiye ya gatatu, bandangira hariho, ndetse ko ntazi ko ntazahajya. Bati twebwe dufite abazahakugeza, wowe uzitegure gusa. Naho ni ba masenge bagambanye, abana b'abakobwa bagambanye bakunda kuririmba nabo. Bati tugize Imana tubonye igituma ashyibuka. Baraza n'amabombo menshi baguze, bambeshya. Turagiye se, tujya hese kandi aha ntabwo ari twebwe, warabyemeye. Cyane. Kandi ntawe ubeshya abantu bakuru. Reka reka reka, dore badutumye, dore n'ubutumwa baduhaye, nibyo baduhaye. Ari zizo nyine. Ubombo za kera ziruzuye, ziryoha, zararyohaka. Baranuwaye, ndagiye ngerayo, habaga hari abantu, abagore, abagabo, abanyarwanda bakuze bose babaga baje kumva, salo yuzuye. Mbona abasentore barinjiye, nabo bafite abakobwa babiri baririmba, abahungu bari nka bane, bararirimbye, ndabumva. Mbwira bamaze nyine, urabona nshobora kujya muri ya groupe mwebwe ko mwasaze. Koko. Nimwumve ibintu baririmba mwebwe, nimubone ukuntu bashiritse ubwoba, barebe nacyo umwana baramuhamagaraga aho wari utera. Yampaye nka we. Namureba nti uriya mukenyera muri ya shyamba utatera bishoboye ati koko. Ariko ukabona arabizi. Yararushaga ahubwo. Kandi akanabitinyuka. Ariko ukibaza ukuntu. Ariko nkibaza ukuntu abitinyuka no kwangana. Bakangura bati uriya ntimungana. None si uraturushya uriya. Bati hano sentore ati rero ahangaha mbafitiye uruhisho rw'uyu munsi. Surprise. Hari umuntu ngiye kubereka mushya ngiye kuza muri groupe yacu, ariko mumutege amatwi gusa namwe mumubwire. Bati yakuvuze ibintu bishoboka, ntabwo ugiye muri bariya bantu binjire muri salo n'abariya bose. Dukoze isoni. Ubwo twari mu kigo mu rugo, rero reka twinjire tuhagarare inyuma y'iriya rito, sinshaka kujya muri salo. Yego. Ni ijwi bumva abantu rijya kundeba. Condition. Baraza babwira sentore ati nimumwihorere rwose. Hari icyo se. Nahagarara aho ngaho. Ariko njya nyuma ya rido. Ariko abantu bazi igipindi koko. Ntera ako gatero kanjye nayo namenye n'akandi, numva abantu bakomye mu mashyi, ishyiraho n'akandi ka kabiri. Ese utangiye kwiyumva. Batari kurira, enda wa mwana we dutera amatsiko, ngwino tukurebe. Basunikira muri salo. Ndahagera ariko ururimi ruragobwa. Shwe, nawe ntibongeye kundirimbisha. Maze ugende uruhuke, tuzongere kubona kuwa kane iyo ndirimbo ari imeze neza, wituririmbira tukureba. Humura, dore abana mungana barampumuriza cyane. Ndagenda ndayiga nk'uko basubizayo kwa kane, ndagenda ndayiririmba ariko nihebye. Uca ibintu ariko. Urubanza ndarutsinda, ubwo mbese njya muri groupe nyine. Bakoma amashyi bati: "Nuzi rwose." Nuko.